Twagarutse rero noneho kuri iyi shusho, nje kubereka ese ni gute wakikorera logo cyangwa se icyo twita thumbnail. Thumbnail ni ka gafoto gatangira uba utarafungura video kuri YouTube cyangwa se kuri Vidmate, ka gafoto kagaragara mbere y'uko ufungura video iri kuri YouTube cyangwa se ku rundi rubuga runaka. Mbo gutegura thumbnail nziza rero nibyo tugiye kureba muri uyu mwanya, nibyo tugiye kuba twareba. Turareba ese ni gute wategura thumbnail cyangwa ni gute wakora logo ya channel yawe cyangwa se ya account yawe runaka. Uyu mwanya ndagira ngo ubane nanjye. Niba utarakanda subscribe, kandi fungura iryo buto rya subscribe kugira ngo n'igihe dusizeho indi video nk'izi ujye uhita ubibona. Bo wakibaza ati: "Se rero biragoye?" Nta kindi turakora. Wowe ukigera aha ngaha, ubanza ukande subscribe muri iyi video, tanga comment niba ubona hari ikitagenze neza nacyo ukivuge, kandi uvuge n'ikindi cyangwa se cyaba inyunganizi muri iyi video. Bo kugira ngo rero dukore ibyo dusabwa kugira ngo dukore iyi thumbnail, nta kindi tuzakenera. Tuzakenera iyi app, urayibona iyi ngiyi, ndizera uyiruzi neza. Noneho kugira ngo ube wakora logo yawe, logo ya channel yawe cyangwa se y'indi profile yawe. Logo ni ka gafoto kaba kari kuri channel yawe cyangwa se ka gafoto kaba kari kuri account yawe runaka. Bo kugira ngo rero wowe ubikoreshe, ukore iyo logo nayo, turakenera iyi app. Muri iyi video irimo ibice bibiri. Igice cya mbere ndakwereka uburyo ki wakora logo yo gushyira kuri YouTube channel yawe cyangwa se kuri account runaka. Igice cya kabiri ndakwereka ese ni gute wakora thumbnail. Thumbnail nkwibutsa ko ari ka gafoto kagaragara mbere y'uko ufungura video runaka. Ka gafoto kagaragara utarashyiramo video ni ka kandi, ndetse niko kagufasha gukurura views nyinshi. Iyo wagateguye neza gakurura views neza cyane. Bo reka dutangire rero twebwe. Kugira ngo wowe udasanzwe ufite iyi app, uzaza ufungure, uzagenda muri Play Store. Ndizera nta phone itagira iyi app, iyi ngiyi ya Play. Mbo wowe rero uzaza ufungure ya app, ni nyinshi, ni dore ni iyi ngiyi ifite iyi shusho. Wowe uzaza uyifungure. Kugira ngo ukoreshe iyi app bizasaba ko uba ufite utumega dukeya kuko si ubuntu. Bo uzaza nubisanga nawe bimeze nk'uku nguku, uzaza uhita ukora kuri aka gakuba. Tuzategereza buhoro buhoro. Urabona ko kubera connexion birimo biragenda buhoro. Ariko urabona ko byatangiye gufunguka. Ibi biriho pro uzajya ugenda ubyihorera. Yes, niba ufite channel yawe ijyanye n'ubuhaka, uzaza ukore aha handitse haka. Ni urugero, reka dukoreho nka gutya. Tuzategereza bibanze byidownloadinge. Nikimara kwidownloadinga, tayari urabona twahageze. Bo ni urugero, muri aka gafoto ka haka ushaka kwandikamo, wenda twandikemo Jackson. Reka twandikemo ngo Jackson muri iyi haka Jackson. Tayari urabona ko birimo hano. Ukimara kubishyiramo rero, ukaza ukaringaniza n'uko ubishaka. Ushobora guhagarika, gutambika, ushobora kuza ukabishyira hano ku mutwe aho ubishaka bitewe n'aho wowe ubishaka. Reka twebwe tuze tugatambikemo gutya. Tukimara kugatambikamo rero, kubera ko uri kubona katagaragara neza, uzaza uhindure icyo bita effect. Aya mabara nushaka ko kagaragara neza. Urabona ko hano gahise kagaragara neza fresh nk'uko kandi katari kari kugaragara. Bo rero wowe hano nta kindi uzakora, ushaka gukomeza gutegura logo yawe neza. Sasa rero twakomeje, ushaka kongeramo ifoto yawe nta handi uzanyura, uzakanda ahanditse "Add image". Ushobora kuba utari kuhabona, reka mpakwereke neza. Ahangaha handitse "Add image", ndizera uhabona 5 kuri 5. Bo ukimara kuhakanda rero, ushaka kongeramo ifoto uzahakanda, uhita uza ukanda ahanditse "Choose gallery", bizaba bibaye. Bo gusa twebwe kubera ko tudashaka kongeramo ifoto, aka logo kacu ari uku gashaka kuba gakoze. Wenda ushaka no kongeraho ibindi, wenda ati Jackson Haka, urongera ugakandaho ukandika. Gusa twebwe ni aka ngaka dushaka gukora, ni uku dushaka ko kaba kameze. Bo urabona ko ufite channel yawe yigisha ibintu by'ubu hacker, aka ngaka kaba kabaye neza tu, aka logo kaba kabaye neza. Wenda reka twongereho hacker. Wowe bitewe nyine n'ibyo ukora uzashyiraho nyine, niba ari football uzahitamo football. Twebwe twahisemo hacker kubera ko nibyo twipoje nyine. Wowe niba ari football ukora uzahitamo football, niba ari icyo ukora uzahitamo. Noneho kugira ngo aka gafoto kajye muri telefone yawe, ukabikoza ube wagakoresha no ku rubuga rwawe, ugashyire kuri iyo no, uzahita uza ukore aha handitse "Save". Yes, ndizera igice cya mbere cy'iyi videwo gisoje. Igice cya kabiri rero ni ugukora thumbnail ushyira turiya dufoto tugaragara mbere y'uko videwo igaragara, yaba kuri YouTube cyangwa se n'ahandi hose ku mbuga nkoranyambaga.